ariko kera no bakiye kubyo muri cyankwano yavugaga abantu bajyaga baramukanya mu bintu byinshi baramukanyaga baravugaga ngo ngira nkugire byagiye he hari ko nta kibyumva cyane ngo ngira nkugire aha ubu nibwo bikwiriye kuba bivugwa ahubwo ndabaramukije rero cyane ndabarashuhuje ndabashimiye ndishimye rwose kuza kubana namwe uyu munsi mwakoze kandi kwitabira uyu munsi muri benshi birerekana ko umugambi wacu wo ku itariki 15 z'ukwezi gutaha tuwumvikanaho twese guhitamo neza impamvu ni nyinshi ariko zumvikana cyane erega hari urugendo tumazemo imyaka 30 urugendo rwo guhindura amateka rwo guhindura isura y'igihugu cyacu isura yabaye mbi cyane amateka yabaye mabi cyane inshingano dufite rero ni uguhindura ayo mateka n'iyo sura tukaba abanyarwanda bazima dukwiriye kuba bo tukiyubaka tukubaka igihugu cyacu iyo niyo nzira tumazemo iminsi niyo nzira tukirimo aho dushaka kujya ntabwo turahagera haracyari kure cyane ariko urugendo turarugerereye hari aho tugeze hashimishije ntabwo bikwiye gusubira inyuma rero ibyo ndabivuga mbwira abanyarwanda bose ntabwo ari FPR gusa abanyarwanda bose ibyo bemera ibyo ari byo byose bindi aho baturuka hose bamaze kubabwira mu kanya imitwe ya politiki ifatanya na FPR umwe muri bo wari ubahagarariye yaje hano aravuga biriya ni byiza birashyira abanyarwanda hamwe n'abandi ariko badafatanyije na FPR bafite ukundi bumva ibintu byagenda nabo turabifurize neza turabifurize neza kugira ngo ikizadutandukanya kizabe ibikorwa buri wese afitemo inyungu ndetse nabo ndagira ngo rero nshimire iyo mitwe ya politiki twafatanije tugifatanije n'ubu ndabashimira cyane FPR aho yahereye yubatse icyizere muri mwe
FPR bagirira icyizere, muyigirira icyizere, niyo mpamvu ibyo twubatse bigaragara kandi dufite inshingano yo gutuma biramba, tuzongeraho n'ibindi ndetse ibyiza birenze biri imbere. N'abandi bafite uwo mugambi rwose turabifuriza neza, ubwo tuzagaragarira mu bikorwa, tuzahiganirwa mu bikorwa, hanyuma nimwe muzajya muhitamo igihe cyose. Njye rero nk'umukandida wa FPR naje hano kubibutsa, kubashimira icyizere no kubabwira ngo nk'uko mbona ariko mubibona, dukomeze ibyiza twakoraga byubaka igihugu cyacu bidasize umunyarwanda uwo ari we wese inyuma, ahubwo buri wese abigiramo uruhare. Nagira ngo rero mbabwire ngo muri kuriya guhitamo ni uguhitamo gukomeza inzira turimo, ni uguhitamo ndetse kurushaho umurego n'intambwe kugira ngo tugerageze twihute, kuko aho dushaka kugera tutarahagera. Murakoze, murakoze cyane. N'ubundi ibi biranshimishije kuba ari mwe mbibwira Abanyaruhango, Abamuhanga n'Abakamonyi. Twikomereze rero twiyubake. Hari n'uwavuze hano ibikorwa bimwe bimaze kugera hirya no hino, ariko gusa ngo mubyare mugwize, sibyo? Nababwira iki rwose, nanjye ndi kumwe n'uwababwiraga. Rero icyo tuvuga ni ukubaka u Rwanda rw'umuryango munini. U Rwanda rwitwa ko ari ruto mu buso bwarwo, ariko muri politiki ya FPR ntabwo ari ruto kuri ba nyirabwo, kuri ba nyirarwo uko baba bangana kose. Abanyarwanda murabizi, kera hariho politiki yavugaga ngo abari hanze bigumire hanze nk'impunzi, kubera ko n'ubundi ntibafite aho bajya. Politiki ya FPR yarabihinduye. Nta muntu ukwiriye kuba impunzi. Buri munyarwanda wese ari uyu munsi umubare wacu ari mu myaka 20 iri imbere, umubare wacu uko uzaba ungana kose uzakwirwa mu Rwanda. Kugira ngo abantu bakwirwe mu gihugu nk'icy'u Rwanda cyitwa ko ari gito ndetse bagakwirwamo ari benshi,
birashoboka ariko bifite icyo bisaba bisaba gukora gukorera hamwe gukora ibigezweho kubikora neza u Rwanda rugatunga rugatunganirwa iyo u Rwanda rutunze iyo u Rwanda rufite abarwo bafite ubumenyi bafite amikoro bagejweho no gukora neza ibyo bakora bafite guhahirana n'amahanga bafite ibyo batwarayo bafite n'ibyo bavanayo urwo Rwanda rukwirwamo buri wese ukwiriye kuba rurimo niyo politique ya FPR niyo politique yanyu yacu nabandi batari hano ariko abanyarwanda niyo politique tubifuriza sibyo turumvikana nabashimira rero ubufatanye ikizere twagiranye iyi myaka yose mu Rwanda rukaharwa harangwa n'umutekano mu Rwanda rurangwa n'iterambere rigenda ryihuta bitewe naho tunavuye kure cyane ibyo kubisezeranya ngo niyo nzira yindi tugiyemo nyuma y'itariki 15 muri iriya myaka itaniza byo biroroshye yo kubisezeranya nuko mbafitemo icyizere ngo turi kumwe muri ibyo bikorwa dushaka kugeraho turi kumwe iyo nzira rero yo kuba kumwe niyo ngiyo ituma ibintu byose bishoboka bantu ba Ruhango rero bantu ba Muhanga bantu ba Kamonyi n'ababyeyi bari hano nababonye hari abana batoya bari hariya cyane cyane urubyiruko mwebwe abakobwa abahungu FPR yakoze yatunganyije umusingi muzashingiraho mwubaka ibirenze n'ibyo abakurambere banyu bagezeho mwe mugere ku bindi byinshi imbere sibyo kandi mwumva ko bishoboka rero ukunda igihugu n'ukunda FPR n'ukunda demokarasi ubumwe n'amajyambere aba yikunda ntituzategereze rero nk'uko bigenda bigaragara aho tuvuye naho tugeze ubu ngubu ntimuzategereze kubeshwaho n'ubakunda wundi ubakunda wundi simuzi yewe wundi mvuga ubakunda wundi mvuga ntazi uwo ari we
hari wamumenye hariya no hanze abo hanze turafatanya gusa turafatanya turumvikana ariko ntimuzategereze uwo hanze bakunda ubabeshaho muzibesheho ndetse ahubwo nibishoboka twakoze neza twageze aho dukwiriye kuba turi mu gihe runaka abo bahanze ahubwo natwe tubabesheho tube abashobora kunganira abandi kubaho kurusha ko batubeshaho ibyiza rero biri imbere ndetse ibyiza biri mu guhitamo gutora neza uwo muzatora musanzwe mumuzi mwamumenye ubwo ikindi nababwira ikize nawe bazagerageze ubwo mbafite tuzabahiga sibyo mugire ibihe byiza mugire ubuzima bwiza mugire amahoro y'Imana murakoze cyane